Mumeze gute bantu banjye? Iminsi myinshi. Ntangire mbifuriza umwaka mushya muhire w'2026, uzababere mwiza, muzawurye ntuzabarye. Twari tumaze igihe tutabonana cyangwa tutakora ibiganiro kubera ikibazo cy'ubukonje bukabije buri hano, ariko turavuze ati reka tuze tubibaganirizeho, tubereke n'ukuntu hano hantu tuba tubayeho imbeho ukuntu iba yatugize. Ya, nizere ko mumeze neza. Reka tugende tuganira, tureba, murebe ukuntu bimeze. Noneho haje neige nyinshi iteye ubwoba, ariko nyine ntitubura kuganira ku ngingo dufite uyu munsi yo kubabwiraho. Ya, hano rero nk'uko mubibona, murabona ko ubukonje bumeze nabi. Za neige twifuzaga zaje, ariko zaje mu gihe tutanazishakira cyane. Ubundi twebwe tuba twishakira neige kuri Christmas Eve, nibwo abana bishima, ukabona n'abantu bakuru nabo bayishimiye. Ariko ubu ngubu ntabeshya, abana nibo bari kuyinjoyinga, twebwe twakubiswe. Ubukonje bwabaye ubukonje, ikirere cyarakaye. Ewana, harakonje cyane ku buryo no gushyushya mu nzu biri kwaka, n'imodoka ntiziri gushyuha, harakonje pe. Ubu nibwo nabonye kugondeka imyenda icyo ari cyo. Watangiye kumenya kugondeka? Utangiye kumenya kugondeka. Ewana, noneho narabikubwiraga ko umuntu agondeka ntubyumve. Nabyumvaga muri théorie. Ariko ubu ngubu noneho wabibonye ko ewana twageze muri pratique. Imbeho ihari, harakonje ku buryo rwose ujya hanze ukumva na ewana ugatitira ukenda kugira no wicaye mu nzu imbere. Nk'aho two tuvuye twari twicaye mu nzu, ariko njye nari ndimo ndatitira, niriwe nywa amazi ashyushye kugeza uyu mwanya. Tujye kubereka ukuntu hano bagurisha amacupa. Ya, hano nyine hari système y'ukuntu abantu banywa fanta cyangwa ikinyobwa icyo ari cyo cyose, hari amacupa agurishwa, amacupa ya purasitike, amenshi barayagura kabisa. Ntabwo twebwe tujya tuyajugunya, barongera bakayakoresha. Ubundi iriya système gute batayizana mu Rwanda? Barimo barashaka, I mean mu bihugu byinshi byo muri Afurika nyamara bashaka guca amacupa ya purasitike, aho kuyaca bagiye bongera bakayagurisha, n'ubundi abantu bakayakoresha. Ya, ikibazo ko gihari nabonye ari byiza. Mu Rwanda aho bitandukaniye, mu Rwanda ho bagura amacupa y'amavide yandi ameneka, ariko twebwe hano bagura aya purasitike nyine, andi amacupa y'ibyuma ariko ashobora kongera gukoreshwa, atari yandi y'amavide atari ameneka. Ay'amavide. Ubwo nyine njye nabonye icyiza cyabyo cyo kuyagura ni ukurinda no kwangiza ibidukikije, kuko umuntu ntarijugunya, aba azi ko ari ibiboro nyine. Ewana uba waribariye, ntubonye ko hari n'abana bajya kora campaign bafite nk'ahantu bazajya gukina umupira, bashaka bari gukusanya inkunga y'amafaranga, araza akakubwira ati niba hari n'ivide ufite rimpe njye kuryigurishiriza niba nta mafaranga ufite. Natwe uno munsi tugiye kugurisha amacupa, tugiye kureba ukuntu abantu bagurisha amacupa mu Rwanda. Abantu bagurisha amacupa bazi ko ari abakene, bagenda batoragura tuba uducupa twa purasitike. Hano buri wese arayagurisha kabisa. None se yabigenza ate ko araye? Ariko nanone ni système y'abazungu, bari abahatari. Iyo ugiye kugura icyo kunywa barakiguha, bagahita bakugurisha n'icupa, ahubwo ati iri cupa turagutije ko turasigarana amafaranga yaryo, nurigarura tuzayagusubiza. Ntabwo ari ukuvuga ngo uyigurishije. Abenshi ntabwo babyumva, cyane cyane nkatwe tukiri abana, tukiva muri Afurika, ukuntu byagenze, twarazaga nyine tugafata ibinuzi, ibishashi, umwana akajya yandurura amacupa nyine, abantu bakuru badusura bari kunywa tukandura amacupa. Noneho twamara kuyandurura tukajya tuvuga ati buri muntu afite aye, tukazayagurisha nyine, tukayakuramo amafaranga, ariko amafaranga tukayagumana nyine, ntituyaha ababyeyi, sibyo? Gusa ababyeyi icyo gihe ntabwo bari bazi ko babaga bayishyuye ayo macupa. Ubu rero twarabivumbuye, uragenda ukavuga ati fanta ibicupa bine ni 100, wongeyeho aya macupa. Ubwo rero ayo macupa nayo bayashyiraho. Abonye amacupa menshi, ano matoya agura abiri, andi akagura atatu. Ariya manini amanini cyane agura kabisa. atatu. Abonye agura atatu. Andi akagura abiri. Rero mu buryo tugiye kubasobanurira, harimo intuzi ebyiri turi bukoreshe, kuko hano amacupa aragurishwa, urumva? Hanyuma bakongera bakayakoresha, ndetse n'ibikarito biriya by'amata n'iki nabyo barabiramasa bakongera bakabikoresha. Urumva? Noneho n'amavide yandi, ibintu byose barabiramasa bakongera bakabikoresha hano, iyo wabishyize kuho neza, utabivangavanze n'ibindi myanda. Barabiramasa bakongera bakabikoresha. Ah, nabonye kabisa, ariyo mpamvu ubona hano hatari umwanda. Reba. Noneho rero hano hari kugurisha amacupa, hariho na tombora. Aratombora, ushobora gutanga amafaranga ukugurisha amacupa yawe, yamara kugwira ugahita ukanda ko uyatanze muri Croix Rouge, ni urugero. Ni Croix Rouge ikora iryo tombora. Wakanda, hari abantu nzi batsindiye miliyoni wa hagasigaye Tsindira miliyoni y'ahangaha. Gutsindiye miliyoni ngo kubera nyine kubera ko Kubera batanze gutanga amafaranga icupa. y'amacupa. Ubu yabahaye muri Croix Rouge nyine, ariko Croix Rouge nayo irabyungukiramo. Uzi abantu batanga Bahita bakubwira ako kanya se ko utsinze? Yego. Cyangwa utsinzwe. Agapapuro karasohoka kakubwira ngo uratsinze cyangwa ntago utsinzwe. So turabereka ubwo buryo bwose bubiri. Ndabanza ntange amwe mu macupa dufite, nyahe Croix Rouge, nkandeho mbereke ko biba bimeze nyine. Ubwo sinzi niba nsinda ariyo ntatsinda. Hanyuma nongere mbereke n'iyo utayatanze, kukanda hagasohoka agapapuro bujyane kuri cashier bakaguha amafaranga yawe. So ni ibintu bibiri bitandukanye. Aka Croix Rouge iyo ugakanze nta agapapuro gasohoka karavuga ngo urakoze ko waduhaye, ntutsinze, cyangwa se congratulations, watsinze. Ariko hari n'akaza kanditseho nyine ko utatsinze, haza tubiri. Kabaye kabaye. Urabona rero ko ewana birakomeye, birakomeye. Byagoranye. Amacupa agurishwa mu mabutike yose yose kabisa. Butike iyo ari yo yose icuruza ibyo kurya n'ibyo kunywa, ibicuruza n'amacupa. Tugiye kugerayo rwose tubereke uko bimeze n'ahantu bihera ijisho. Reka nshaka ahantu parika. Guys, ubu ngiye gukuramo ayo macupa dufite na menshi. Ko atangiye kumeneka. Yarebe, nabonye akiri na menshi. Ni nabonye ari na menshi ahubwo ukuntu. Ni menshi. Iminsi mikuru se ntivuyemo, abantu baranyweye wa. Ubundi uhita uzana ngo utwaze. Menshi rega, hari n'andi yaguye hasi tugomba gufata. Twaryoshye, tugiye gutsinda. Tugiye gutsinda, tugiye kubona cash. Abantu ubu ngubu ni ukuvuga ngo aba no mu Rwanda umuntu uducupa bajyamo n'abatugurisha twa purasitike, ahubwo nuko hatari isoko rizwi. Abantu Hari isoko- babikora biri aho ngaho nyine, ntabwo babikora by'akazi by'ahantu haba hazwi nyine. So guys, muze rero tugende tujye kubereka ukuntu hano tugurisha amacupa. Tujye kugurisha amacupa. Imashini igurisha amacupa ni iyi ngiyi yandi twabwiraga. Aya mavide ameneka ntabwo yagura. Iyo uyishyizemo rihita rigaruka. So icyo ukora rero, winjizamo agacupa kawe hano, hagahita hiyandikaho amafaranga abiri bamaze kuyabara, ane, bagenda bateranya. Hanyuma HCR hano kuri aka kantu k'icyatsi handitse ngo utbetaling, iyo ushaka ko baguha amafaranga yawe. Noneho niyo ushaka kuyaha HCR ushobora gukanda hano. HCR cyangwa Croix Rouge? Ni Croix Rouge, Croix Rouge. Uretse gato twatinze gukoraho, none birigize biribanye, aya ngaya barayaduha. Okay, men twakora again. Noneho washaka kuyatanga ugakanda hano donner panteroteri. Okay, ubwo nyine njye nakinnye ya ntuze yatombora. Noneho urabona ko babyanditseho, bahita baguhereza akaboro kawe. Ubu byanditseho ngo beklager, det ble ingen gevinst, ngo nubaho ntabwo utsinze. Kuba twifatira amafaranga twitahire. Ubu rero aho bigeze ni ugukomeza tugashaka amantuza, amafaranga yacu. Ya, ni uku nguku umuntu agenda. Genda ushyiramo. Biriya bicupa binini byo bigura menshi. Nabonye byo ari atatu ahubwo. Niba nararebye neza. Ubu rero iyo ushatse ujyana kano kafagitire, ariko ukababwira ngo nta mafaranga ushaka, ukaguramo ikindi kintu. Ukayakoresha uhaha. Ugahita uyahahisha. Ubu. Turi kugira vuba vuba kugira ngo tutabarambira. Haranakonje rega. Harakonje kandi nta ga tuba twambaye, tuba twigize abantu bakuru. Nabonye impamvu abantu baha bagenda biruka kabisa, ntabwo None watinda wahagarara hanze. ugasuhuza umuntu se? Ntabwo wamusuhuza, ntabwo bibaho. Niba mwamuziranye wamusuhuza. Ntabwo wamusuhuza kabisa. Kugira ngo nyine mbereke amafaranga turi bukuremo aha ngaha nimba angana n'ayo twakoresheje tuzigura, ntabwo ariko biriwe bihumbi. Ntabwo byangana, ariko biba ni bya bindi ngo ukora uracira abagabanya. Ubwo se ngo dusubiza angana iki? Ukora uracira abagabanya. Ariko reka mbabwire abantu rero, hano hari abantu b'aba homeless bataba bafite akazi, birirwa bagenda mu tuzu twa bisi bashakisha amacupa. Hari abo bikiza pe, hari ababona amacupa y'amafaranga menshi cyane, yatoraguye mu mujyi wose, yazengurutse agenda atoragura amacupa, akaza kuza akayagurisha, nabo bigatuma babona icyo kurya n'icyo kunywa. Si ugira ngo hano ntiwabonamo akantu ko kurya? Aka nta kuntu kataboneka, kaboneka da. Yego, ntabwo kaba ari kenshi ariko kaboneka. Kaba gahari ko kwiyeranja, umuntu udafite aho aba urumva kaba gahagije. So havuyeho amakorona 96, kubera ko hari n'andi 6 mfite hano. Ubwo tugiye kugenda bayaduhereze, ubundi tuyahahishe cyangwa tuyakoreshe ikindi kintu. Ariko ibintu byanabonye ari tekinoloji, nabyo umuntu udasobanukiwe tekinoloji byagorana. So rero twagira ngo tubereke ukuntu hano gahunda ziba zifashe. Narabwiye ngo narayemereye ngo utuntu twose nzi ko tutari mu Rwanda nzajya ntubona ntubereke. So niyo mpamvu rero mwabonye ko nashaka kubereka ukuntu dukora hano tugurisha amacupa, n'ukuntu tuba twayaguze n'ubundi ariko twongera tukayagurisha bakadusubiza amafaranga. Hakabaho n'igihe wayatanga muri Croix Rouge, cyangwa se ukaba wagenda bakayakwishyura bakayagusubiza, cyangwa ukaguramo ibindi bintu mu mafaranga nyine aba ari kuri kariya gapapuro. Rero mukomeze mugire umunsi mwiza, kandi mudusabire ubukonje bumeze nabi mwa bantu mwe. Imana ibagiriye neza, turabakunda, bye bye.